na ruto bashobora kugira ngo ukuboko kwe kurambuke gukire. Bo bagahora bakurebera muri iyo shusho, bagahora bumva ko ari uri we nyiramadeni, bagahora bumva yuko ari wowe udakwiye kubona ibyiza, bagahora bumva yuko ari wowe udakwiye kugirirwa neza n'Imana, bagahora bumva ko ari wowe udakwiye kugirirwa neza n'umuntu uwo ari we wese, bakahora bumva bishimiye kukubona muri iyo shusho, kukubona ukuboko kwe kunyunyutse. Bariya abantu babanaga n'uriya muntu mu isinagogi baricaranaga buri munsi, baricaranaga, ariko nta wari waragize iyerekwa ngo avuga ati uyu muntu nibura wamujyana kwa muganga bakamukorera kine bagashyiraho simu ku kuboko kwakira. Ahubwo bumvaga nyine ari ikimuga cyabo, ari aho ngaho kuba bamubona aho ngaho bihagije, ati atagira icyo yimarira, ubonye angaya munagira, ubonye icyamunagira, ntibishimire ko ukuboko kwe kwarambuka nawe ngo agire icyamara. Bijya bishyika ko ukuboko kukunyunyukana n'abo muri kumwe ikibazo batakibona, naho bakibona ntibagire icyo bagikoraho. Ariko kandi bikanagutangaza igihe Uwiteka ashatse ko ukuboko kwe kunyunyutse kurambuka, bakaba ari bo ba mbere bahaguruka kurwanya yuko ukuboko kwanyunyutse kurambuka. Turabasuhuje mwese abadukurikira kuri kamera za Me&Me TV show. Mumeze mute? Mu mitima yanyu mumerewe mute? Turizera tudashidikanya ko muri amahoro, turizera tudashidikanya ko Uwiteka Imana ari kumwe namwe. Nukuri turashimira Imana ko turi bazima, turashimira Imana ko yaduhaye umunsi mwiza wo kongera kubaho. Uwiteka nabahire kandi abagirire neza, arushaho kubagura muri byose. Aho muherereye mu mpande enye z'iki gihugu, abarimo hagati mu Rwagasabo kandi n'abari hanze yarwo mu migabane itandukanye y'inosi, Uwera wa Isirayeli agumye aganze mu mitima yanyu. Ni Mama Queen rero inshuti yanyu, ni wa mubyeyi n'ubundi. Nagarutse kandi kugira ngo twongere tuganire. Murabizi ibiganiro byacu ni ibiganiro bitandukanye, tuba twikorera ku biganiro by'umuryango, tuba twikorera ku biganiro bivuga ijambo ry'Imana, tuba twikorera ku biganiro, murabizi ibyo ngenda mbagezaho. Ariko uyu mwanya mu minota tugiye kumarana, ndagira ngo mvugane namwe ikintu kivuga cyangwa se nk'intego ivuga ngo naho ukuboko k'umuntu kwaba kwaranyunyutse, dufite Imana ibasha kongera kukurambura kugakora. Naho ukuboko k'umuntu kwaba kwaranyunyutse, dufite Imana ibasha kukurambura kukongera kugakora. Wavuga ngo kubera iki nzanye iri jambo? Hari igihe njya nicara cyangwa se ndyama nkumva umwuka w'Imana hari ibyo avugana nanjye mu mutima wanjye, kandi ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo muhumurize abantu banjye, mubabwire ibyururutse imitima, mubabwire ko intambara z'i Yerusalemu zishize, mubwire abantu banjye ko ibyaha byabo babibabariwe, mubwire abantu ibyururutse imitima yabo. Nanjye rero nakubwira ngo uyu mwanya, aya masaha, aho uherereye, aho wicaye, aho uri uryamye, aho uri wiherereye, hari ababasha kutwumva bari ahantu hatandukanye mu mariri yabo, baryamye barwaye, hari abaryamishijwe n'ibibazo bitandukanye, hari ababigunze ahantu hatandukanye. Turabizi neza yuko iyi si izengurutswe n'ibibazo bimwe cyangwa ibindi. Buri muntu ku rwe ruhande aba afite intambara zimugose, umuntu wese aba afite ikintu kimuzengurutse. Ariko nshaka kukubwira ngo humura, ushyitse umutima mu nda, dufite Imana ishobora, dufite Imana ibasha kurangiza ibibazo, dufite Imana igihindura ibihe, igahindura amateka. Iyi nsanganyamatsiko ivuga ngo naho ukuboko kwaba kwaranyunyutse, dufite Imana ibasha kukurambura kugakora. Bishatse kuvuga ngo wowe ufite ibibazo uyu munsi, wowe wumva ufite ikintu kikugarije, wowe wumva ufite ibintu bikusakuriza bikuvuzaho induru. Ubushize nababwiye ijambo rivuga ngo amajwi menshi y'amazi, amajwi menshi y'amazi n'umuraba ukomeye w'inyanja, ngo Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga. Icyo gihe nicyo nashakaga kubabwira. N'uyu munsi ndacyabwira abantu b'Imana ngo muhumure. N'uyu munsi naho byaba bimeze bite, ukuboko k'umuntu uko kwaba kwaranyunyutse kose, dufite Imana ibasha kukurambura kugakira. Iryo jambo ndisoma muri Bibiliya, reka turebere hamwe mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice cyawo cya 3. Haragira hati, guhera ku murongo waho wa mbere, haragira hati, yongera kwinjira mu isinagogi asangamo umuntu unyunyutse ukuboko. Bagenza Yesu ngo barebe ko amukiza ku isabato, babone uko bamurega. Abwira uwo muntu unyunyutse ukuboko ati haguruka uhagarare hagati mu bantu. Arababaza ati mbese amategeko yemera ko umuntu akora neza ku isabato cyangwa ko akora nabi? Gukiza umuntu cyangwa kumwica? Baramwihorera. Abararanganyamo amaso arakaye
ababazwa n'uko binangiye imitima, abwira uwo muntu ati rambura ukuboko kwawe, arambura ukuboko kurakira. Uwo mwanya abafarisayo barasohoka bigira inama n'abaherode ngo babone uko bazamwica. Maze Yesu n'abigishwa be barahava bajya ku nyanja, abantu benshi baramukurikira bavuye i Galilaya n'abandi benshi b'i Yudaya. Ngejeje ku murongo wa 7 hatubwiye ukuntu Yesu yinjiye mu isinagogi. Isinagogi ni nk'urusengero, sinagogi ni mu rusengero, reka mbivuge gutyo nubwo ari muri iki kirimi, ariko ni mu rusengero. Ngo Yesu yinjira mu isinagogi, amaze kwinjira mu isinagogi asangamo umuntu ngo unyunyutse ukuboko. Uyu muntu wari unyunyutse ukuboko ni nk'uko ushobora gusanga umuntu mu rusengero ufite ubumuga runaka bwo kutabona, afite ubumuga runaka bwo kuba hari ikintu urugingo rumwe rudakora, mbese we yari afite ubumuga bwo kunyunyuka akaboko. Kandi mu mibereho cyangwa mu mateka nabashe kumenya nuko uyu muntu ukuboko kwe kwanyunyutse kubera yuko ngo igihe bubakaga urusengero, niko nabwiwe n'abahanga bagerageza gusoma ibintu bya Bibiliya cyangwa se ababisobanukiwe. Uyu mugabo yanyunyutse akaboko kubera yuko ngo hari ahantu bubakaga urusengero, hanyuma igihe kiza kugera, noneho ngo niba ari uwabubakishaga aza kuvuga ati uzagira atya n'atya, mbese bagirana amasezerano, bafata indahiro yuko uzatatira icyo gihango ukuboko kwe kw'iburyo kuzanyunyuka ntikubashe gukora ibintu by'imfura n'ibintu abantu bagenda batura bitewe n'impamvu zabo. Uyu mugabo rero nawe ntabwo yari yaravutse aremaye, hari impamvu yari yabitumye ukuboko kwe kunyunyuka. Ariko muri uko kunyunyuka ntiyacika mu isinagogi, aravuga ati ibyo ari byo byose reka nkomeze njye nsenga Imana, nubwo kwanyunyutse kubera ko wenda nigeze gutatira igihango cy'icyo twagiranye twubaka rwa rusengero, reka nigumire mu rusengero ahari Imana izangirira imbabazi. Umugabo yigumiramo, niba ari umugabo, yes ni umugabo, agumamo, yibera mu isinagogi akajya asenga n'abandi nk'uko abandi bazinduka baza nawe akaza. Noneho umunsi umwe Yesu aza mu isinagogi gusenga, ngo aje asanga wa muntu ari mu isinagogi nawe n'akaboko kanyunyutse. Yesu aramwitegereza, ngo arangije areba abanditsi, areba abafarisayo, areba bigisha amategeko, areba abantu bose baba bari aho, ngo arababaza ngo mbese amategeko yanyu yemera ko umuntu yakora ikiza ku isabato? Yemera ko kuri uyu munsi byari ku isabato hari icyo umuntu yahakoraho? Amategeko yanyu arabyemera? Ariko bo ngo barangije baramwihorera, nyine nabo babura icyo bavuga. Ariko Yesu abararanganyamo amaso amenya ko bababaye, abararanganyijemo amaso amenya yuko batabyakiriye neza, kandi bahita batekereza yuko ari bumukize, kuko Yesu yari umugabo ufite imbaraga. Aho yageraga hari ikibazo yasigaga gikemuye kandi akagikemura neza atiriwe yitabaza abantu. Nicyo kintu mukundira uyu mugabo, ntabwo imigambi ye ihuye n'iy'abantu, ntabwo imikorere ye ihuye n'iy'abantu. Nuko ngo arangije abwira wa mugabo, aramubwira ati haguruka uhagarare hagati mu bantu. Yesu iyo akoze ikintu aragikora kikagaragarira abantu, aragikora n'abatari babizi bakabimenya, aragikora kikivugira, hanyuma abantu bagasigara babazanya bati ese uyu muntu ni wa wundi? Arangije ngo aramubwira ati rambura ukuboko kwawe. Wa wundi arakurambura, ukuboko kwe kurongera kurakira. Nanjye rero ndahumuriza umuntu, ndabwira umuntu uwo ari we wese unyumva uneze amatwi, bijya bishyika ku kuboko k'umuntu kunyunyuka. Hari uwavukiye mu mateka atuma ukuboko kwe kunyunyuka kuva ari mutoya kugeza uyu munsi, akaba abona nta cyiza abona. Hari uwifata ukuboko kukanyunyuka yarakuze. Ukuboko kwe kwanyunyutse gushobora kuba ari ikintu runaka kikubangamiye. Ukuboko kwe kwanyunyutse gushobora kuba ari urushako wabuze. Ukuboko kwe kwanyunyutse gushobora kuba ari ugushaka ntubyare. Ukuboko kwe kwanyunyutse gushobora kuba ari ukubyara ukananirwa n'urubyaro. Ukuboko kwe kwanyunyutse gushobora kuba ari ubukene bukugarije uyu munsi butuma utabasha kugira icyo wimarira. Ukuboko kwe kwanyunyutse gushobora kuba ari amadeni akugarije atuma udatambuka mu bantu. Ukuboko kwe kwanyunyutse gushobora kuba ari amashuri wananiwe kwishyura ngo wige. Ukuboko kwe kwanyunyutse gushobora kuba ari uyu munsi ari ubushomeri bukugarije. Ukuboko kwe kwanyunyutse gushobora kuba uyu munsi ari cyamunara kigutegereje. Ukuboko kwe kwanyunyutse gushobora kuba ari umwenda wa banki ubayemo wananiwe kubona ubwishyu.
ukuboko kwawe kwanyunyutse gushobora kuba ari uyu munsi unanirwa kuba udafite aho utaha, udafite aho kuba. Ukuboko kwawe kunyunyutse ushobora kuba uyu munsi ari uko wifuza kugira icyo ugeraho ukakibura. Ukuboko kwawe kwanyunyutse ni byinshi, gushobora kuba ari uburwayi bugutinzeho, warafashwe n'uburwayi bukagutindaho. Ariko data ndashaka kuguhumuriza ngo nkubwire ngo iyo agiye gukora ntabwo agisha inama. Nibyo koko hari igihe tuba ahantu ugatinda mu kintu, koko kukakunyunyukana ugatinda mu kintu, abantu bakakumenyera mu isura y'umuntu ufite ukuboko kwanyunyutse, bakumva ko nta cyiza gishobora kukuvaho, ikintu hagira igihinduka gitoya bikaba ikibazo, kandi bo nta ruhare na ruto bashobora kugira ngo ukuboko kwawe kurambuke gukire. Bo bagahora bakurebera muri iyo shusho, bagahora bumva ko ari uri we nyiramadeni, bagahora bumva yuko ari wowe udakwiye kubona ibyiza, bagahora bumva yuko ari wowe udakwiye kugirirwa neza n'Imana, bagahora bumva ko ari wowe udakwiye kugirirwa neza n'umuntu uwo ari we wese, bakahora bumva bishimiye kukubona muri iyo shusho, kukubona ukuboko kukunyunyutse. Bariya abantu babanaga n'uriya muntu mu isinagogi baricaranaga buri munsi, baricaranaga, ariko nta wari waragize iyerekwa ngo avuga ati uyu muntu nibura wamujyana kwa muganga bakamukorera kine bagashyiraho simu ku kuboko kwakira. Ahubwo bumvaga nyine ari ikimuga cyabo, ari aho ngaho kuba bamubona aho ngaho bihagije, ati atagira icyo yimarira, ubonye angaya munagira, ubonye icyamunagira, ntibishimire ko ukuboko kwe kwarambuka nawe ngo agire icyamara. Bijya bishyika ko ukuboko kukunyunyukana n'abo muri kumwe ikibazo batakibona, naho bakibona ntibagire icyo bagikoraho. Ariko kandi bikanagutangaza igihe Uwiteka ashatse ko ukuboko kwawe kunyunyutse kurambuka, bakaba ari bo ba mbere bahaguruka kurwanya yuko ukuboko kwanyunyutse kurambuka. Umuntu ugasanga ufite ikibazo runaka, ubaye mu buzima runaka bukakaye, ugasanga ubaye mu burwayi runaka bumaze imyaka n'imyaniko, bakagusura n'ibyo, bakakugemurira n'ibyo, ibintu bigakorwa, ariko nta bubasha bafite bwo kugukura muri icyo kibazo. Ariko n'igihe Imana irambuye uko kuboko ukabasha kurambuka, ubwo burwayi bukabasha kwigirayo, wagira icyo ubasha kuba wakora, cyangwa se babona utambutse utabibashaga, bakumva wakagombye kuba ugumye wicaye aho uri. Niba utari ubasha kwihagurutsa ngo ubashe kwikenyeza, bagukenyezaga bakumva ko bagakwiye kuguma kugukenyeza, ntibashimishwe n'uko wakwikenyeza. Niba wakarabaga bakogeje, ntibashimishwe n'uko ubasha kwishyuririza amazi wikarabye. Niba wabonaga icyo kurya bikugoye, ntibashimishwe n'uko wabashije guhaguruka ngo ubone icyo kurya. Bijya bibaho kubera ko abantu niko duteye, niyo kamere yacu. Ariko ndashaka kubwira uyu muntu, ntitaye ku kibazo umazemo iminsi. Njya nibuka rimwe hari ngo ikirema kimwe cyicaraga ku irembo ryitwa Ryiza. Petero na Yohana barahagurukaga ngo bakajya gusenga, ngo rimwe ari mu masaha y'isa 9 barimo bajya mu rusengero, ku irembo ryitwa Ryiza ry'urusengero, basanga ikirema cyari cyaravutse ngo kiremaye cyicaye aho hantu. Ngo hanyuma kuko cyari cyaramenyereye gutega amaboko ngo abahagisanze bagihe, kibonye Petero na Yohana nacyo kiratega ngo bagihe. Noneho kimaze gutega, ngo Petero na Yohana nta feza n'izabo bari bafite habe namba, ngo barakireba. Bamaze kukireba ngo Petero aramubwira ati twebwe ifeza n'izahabu ntabyo dufite, ariko icyo dufite turakigwa mu izina rya Yesu. Uyu mugabo ashobora kuba yaratekereje ati ni iki cy'aba bagabo bafite gitandukanye, ko nashakaga ifeza zituma ndya, ko nashakaga iki n'iki umwambaro, ko nashakaga ibi n'ibi. Aba bantu ikintu gitandukanye n'ibyo bafite ni igiki? Ariko icyo bari bafite cyari gitandukanye n'icyo yahabwaga buri munsi. Bamuherezaga amafaranga n'ibyo agahaguruka akagura ibyo kurya bigashira, bamuherezaga amafaranga n'ibyo koko akaba yahana bamuteruye. Hari abantu buriya babihombeyemo kwa ko bahoraga bamukubita ibitigu bakamuzana wenda yahembwa, yabona twinshi akabahaho, ariko kandi bamuruhuye n'umutwaro, kuko ntibongeye kumwikorera bamujyana ku irembo kwicarayo. Hanyuma Petero ngo aramwitegereje, arangije aramubwira ati icyo dufite cyose turakigwa mu izina rya Yesu. Hanyuma barangije baramufata ngo baramuhagurutsa, baramubwira ati mu izina rya Yesu w'i Nazareti haguruka ugende. Uwo mwanya arahaguruka, ubugomba mbari bwe burakomera, arabandaduka, aragenda, abona aratambutse biremera, arongera atera intambwe biremera, kubera ko yari abonye igitandukanye n'icyo abandi bamuhaga. Hari igitondo kimwe Imana ijya ihaguruka, hari igitondo kimwe Imana ijya ikora, abantu isura bareberagamo abandi igahinduka. Ariko ikibabaje nuko ihinduka, bo bagashaka kuguma kukurebera muri wa mwambaro ucitse wahoranye, muri bwa bushwamagara, bagatangira kukubaza ngo ninde wagukijije, bagashaka kumenya inzira byanyuze
wanyuzemo kugira ngo ube uhagaze, bagashaka kumenya ngo ninde wakugaburiye bundi bucya kutakidusaba, ni iki byagenze bite, aha iyi suruse yavuye hehe, ese ko wajyaga uba wicaye hariya kuki yahabuze. Niba bari bamenyereye kukubona ku irembo buri munsi watambuka wagira ubugombambari bwakora kuko wahagurutse, ikibazo kikavuga kiti ntago yarakwiye gukira ku isabato. Bijya bibaho ko amategeko y'abantu ategeka ko ku isabato nta gikorwa, ariko Yesu we ntabwo areba iminsi n'ibihe, ntabwo areba ibyo ngibyo byo ku isabato. Iyo yaje ari bukore arakora. Rero muntu ubabaye, muntu ufite ibimugoye, muntu ufite intambara, akaboko kawe kanyunyutse cyangwa ubumuga bwose ubwo ari bwo bwose, Yesu ntabwo ibyo byitayeho, ntabwo yitaye ku minsi ubimaranye, ntabwo yitaye ku baguca intege, ntabwo yitaye ku bikuzengurutse bikubwira ko bitazakunda. Ndashaka kukubwira ngo Yesu yahagurutse akavuga ngo ukuboko kurambuke, kurarambuka. Iyo ahagurutse akavuga ngo ubugombambari bwawe bukomere, burakomera. Nshuti zanjye, dufite ibihamya byinshi, hari amajoro atari gucya twabonye uyu munsi Yesu yakesheje, hari ibihu byari bibuditse Yesu yagiye yigizayo. Tudakanzwe nuko ubushize nigeze mbabwira ikintu cyo kwisiganwa ry'amagare, ndababwira ngo abantu bajya basiganwa bakagenda ugasanga ahangaha wari uri, hari abakubwira bati uri uwa mbere, wakwigira imbere ukabona abakubwira ngo uracyari uwa mbere, ukarinda ugera iyo ujya bakikubwira ngo uracyari uwa mbere. Ariko ikijya gupfa nuko urangiza urugendo, babandi bakubwiye ngo uracyari uwa mbere basigaye aho watangiriye, ugasoza urugendo mutakiri kumwe. Bivuga iki? Icyo wowe usabwa nukurushaho gutera intambwe wegera imbere. Ntiwite ku bakomera bari ku ruhande, ntiwite ku bakubwira ko utazakomera, ntiwite ku bakubwira ko upfuye birangiye, ntiwite ku bakubwira ngo mbese ibi niba ubikora ute, ntiwite ku bavuga ngo baguca intege bakubwire ngo ubu burwayi ufite ntabwo buzakira. Imana ntabwo ireba nk'abantu. Umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo imigambi y'Imana si nk'iy'abantu, kandi ngo imbaraga zabo ntabwo ari nk'izabo. Kubw'imbaraga z'abantu ntabwo twagahagurutse, kubw'imbaraga z'abantu ntabwo ibyo abantu bakwifuzaho ntabwo ari ibyo Imana ikwifuzaho. Abantu bifuza ibijyanye n'inyungu zabo. Niba bakubonaga ahangaha bakabona birahindutse, ntabwo bibanezeza, baba bashaka kuguma ahangaha. Niba hari ikintu runaka wakoraga kikanyura imitima yabo, bakabona ukivuyemo ugiye mu kindi, ntabwo bishobora kubanyura, barashaka kugume hahandi aho babona inyungu zabo. Ariko Data we iyo aje kukwagura ntabwo agisha inama. Njya mbibabwira nkababwira ngo iyo aje kwa Yohana ntabwo ahamagara Francisco ngo amubwire ngo mbe Francisco we ngo ngwino tujyane. Iyo agiye kwa mama Queen ntabwo anyura kwa Claudine ngo amubwire ngo Claudine ngwino ngiye kwa mama Queen, ngwino ntwaze. Imana iza mu bumana bwayo, ntabwo yitaye ku by'abantu bakuvuze, ntabwo yitaye ku gahinda wagize, ntabwo ibyo byose arabireba, kandi igihe cyo kubikemura iyo kigeze arakora. Uyu mugabo yari amaranye igihe kinini n'aba bantu mu isinagogi, ariko tekereza ko babonye Yesu agiye kumukiza bakagira umubabaro mwinshi, bakamenya Yesu akabareba bakamenya ko batashakaga yuko akira. Ariko Yesu ntabwo yakurikije imitima yabo, we yakoze icyo agomba nka Yesu. Uko niko ajya tugenza. Yagusanga mu gihe umazemo iminsi mu burwayi, yagusanga mu gihe umazemo iminsi mu bikugarije, akaza agategeka nk'Imana. Aca imanza zitabera kandi arenganura abarengana. Ntabwo yita ku magambo y'abantu, ntabwo yita ku mabwire, ntabwo yita isaha ubyukira. Hari abantu babona bahiriwe bakagira ngo muri imwe niwarembye ngo nubona ugezaho guhirwa ngo ntuzishongore. Hari abantu babona bagezaho bagera bakagira ngo barushije abandi gukora cyangwa babarusha gutekereza, bakumva ko abandi ari ibigoryi. Hari abantu babona uri mu kintu runaka bakumva ko wowe byagucanze cyangwa wacanganyukiwe, bakumva ko wowe nta bitekerezo bizimugira. Hari abantu babona ugoswe n'ibibazo bakumva yuko ari ukubura ubwenge cyangwa ari ukurya nabi. Ariko nshuti yanjye, wagiriwe amahirwe akambuka. Ejo nari nicaye ndangije agatekerezo kanzamo karambwira ngo hari ukuntu umuntu yambuka ku kiraro yarangiza agasubira inyuma akagitema cyangwa se akakirimbura, adatekereza ko ashobora kugera imbere agakenera kongera kugaruka. Hari abantu bamara kwambuka ibiraro bagasiba cyangwa ntibatekereze ko inyuma yabo hari abandi bashaka kwambuka. Ariko umuntu wamaze kwambuka ikiraro ntazibwire ko ukiri hakurya yacyo hari icyo amurusha, nuko yahiriwe n'urugendo agatambuka mbere.
ariko icyo nzi neza ni uko buri muntu wese aba afite imigeno ye. Muntu uyu munsi unyumva, muntu uyu munsi undeba, uri mu ntambara zimwe cyangwa izindi ziremereye umutima wawe, nibyo koko urababaye, ibyo unyuramo bikugoye, niko umuririmbyi yaririmbye yaravuze ngo ibyo unyuramo biruhije inshuti ni iby'igihe gito, ntibigatume uteshuka ngo ureke Imana, ahubwo yikomezeho, uyinambe wihanga amaso. Niyo yo kwizerwa yonyine, niyo yo kwizerwa, turayikeneye ku manywa na nijoro ngo iture mu mitima yacu, turayikeneye iganire natwe, turayikeneye twungura inama, atabaye kubw'inama z'Uwiteka ngo ari ikomeza intambwe z'umuntu, ikomeza intekerezo zacu. Benshi bakikoreye amashashi kandi babitewe n'abo mubana, abo tubana nitwe babi kuri bo kandi nabo nibo babi kuri twebwe. Uyu munsi ntabwo nakubwira ngo umwanzi w'umuntu aravaye, umwanzi w'umuntu n'uwo mubana, na Yesu yarabivuze, umwanzi w'umuntu n'uwo mubana, uguca intege ukwereka ko ibyawe bidakunda n'uwo mubana, ushaka kugusubiza inyuma n'uwo mugendana, ni ya nshuti yawe, ni ba bandi mukorana. Ariko Data wa twese iyo agiye gukora ntabwo agisha inama nawe nk'uko atajya kugisha inama iyo agiye gukora kwa runaka. Shaka kukubwira ngo tuze umutima wumva ugumanye ihumure, mutima wanjye we gumana ihumure, mutima wawe muntu nkurikira gumana ihumure. Yesu arakora. Yigeze ahura n'umudamu umwe ngo w'umushunemukazi, iri jambo ndarikunda, ahura n'umudamu w'umushunemukazi ngo akurikiye abantu bikoreye ikiriba ni nk'isanduka, ni ahantu bari batwaye nyine, ni nk'isanduka muri iki gihe cyangwa ingobyi irimo umuntu wapfuye. Uyu mubyeyi yari afite umwana w'umuhungu, noneho ari we afite w'ikinege kandi umugabo we yarapfuye. Igihe kimwe umwana we biza gucya, igitondo kimwe umwana yapfuye, arahuruza, abantu baraza baramuhururira, baraza basanga umwana yapfuye, bamufasha kurira, bamufasha kwihutisha ibyo gushyingura. Ariko ubwo urumva kubera ubuzima yari abayemo, yari afite byinshi, yari afite intambara zo hirya no hino, umugabo we yari yarapfakaye, umuntu yari yarapfuye, umugore ari umupfakazi, yari afite intambara za gipfakazi, ntabwo byari bimworoheye. Kurya uri umupfakazi biba bigoye, kwambara biba bigoye, kwigisha umwana biba bigoye, noneho gupfakara ufite umwana umwe, noneho igitondo kimwe wabyuka ugasanga nawe arapfuye. Icyo gihe ntabwo biba byoroshye. Ariko arangije, ubwo urumva iyo ubigenze gutyo, wari umugore ugapfakara n'umwana agapfa, uba usigaye uri incike, uba usigaye ufite amazina atari meza, haba mu muryango aho ukomoka ntabwo uba ufite agaciro karenze, reka mvuge ngo karenze. Wenda iyo bagukunda baravuga bati umwana wacu ahuye n'uruva gusenya, bakakwakira ukuri, ariko ntabwo ubu ufite agaciro nk'umuntu ufite umwana wasigaranye. Oya, iyo wapfushije umugabo ugapfusha umwana uba ufite ibikomere byinshi, no muri sosiyete ntabwo bagutwara neza, noneho aho washatseho biragatsindwaho, ntabwo bakwakira neza kuko umuryango uba uwujimije. Umugabo aba apfuye, nta mwana bakubyayeho, uba uri ikibazo gikomeye. Ni ukuvuga ngo uyu mubyeyi ashobora kuba yari aherekeje, bamutega amasaha bati tugende ku irimbi dushyingure vuba, umwe atangira kuvuga ati iki cyumba ni icyanjye, undi ati ni icyanjye, basa nk'abatangira kugabagaba nibye. Umugore yari afite amajune, yari afite agahinda, yari afite intimba nyinshi ku mutima, avuga ati none ibyanjye birarangiye, ndapfuye, isi irambonye. Avuga ati noneho ibyanjye imbwa zibirwaniyemo, amarira ari menshi, inshuti ze z'amagara zimufasha kurira, abakunzi be bamufasha kurira, bamubwira ati ihangane. Ariko iyo ihangane bamubwiraga nta kintu cyari buvemo, iyo ihangane bamubwiraga nta kintu cyari guhinduka ku bibazo na bimwe yari afite. Tubyumvikaneho neza, baramubwiraga komera, ariko ntabwo byari gukuraho yuko apfakaye. Baramubwiraga itanganye, ntabwo byari gukuraho ko abaye inshike, ntabwo byari gukuraho yuko ari buze bakagabagaba n'ibyo areba, bakamutoza umurongo akamungana. Ariko afite agahinda kenshi ngo aherekeje umwana we bajya kumushyingura. Ubwo urumva abantu baba bagushungereye, kandi mu maso abadushungereye ni nk'ay'abashungerezi baba bakomera amagare. Haba harimo abakubwira bati pole y'ukuri, haba harimo n'abavuga bati awa yajya yabona, awa yajya yabona. Hari abantu bateye gutyo bishimira ibyago by'abandi, hari abantu babaye ibikoresho bya Satani, abantu bakagira ishyari, bakagira umutima mubi, bakanga abandi nta kintu babatwaye. Umuntu yabona ubonye akaga, yabona ubonye akabazo gatoya, akishimira icyo kibazo ufite, akumva yakoma mu mashyi, akumva yaserebura, agafata mikoro, kumva mbese ibintu bimeze
mbese kuri we ni fete aho village niko kera twajyaga tuvuga, akumva araserebuye kubw'amakuba n'ibyago bikubayeho. Ariko hari inshuti ziba ziri kumuntu zikubwira ati pole, ihangane, komera, ibintu bijya bishira. Uyu mudamu rero ubwo yari afite amarira menshi aherekeje umwana we yitwikiriye arimo agenda arira ngo nuko baza guhura na Yesu, uyu mugabo w'intwaro, uyu mugabo utagira ukusa, uyu mugabo womora ibikomere, uyu mugabo umara umubabaro, uyu mugabo utanga ihumure twaribuze, uyu mugabo utanga amahoro, akakubwira ati humura mwana wanjye, nubwo uri mu kababaro, nubwo uri mu majune, ndagufite, uri uwanjye. Nta kintu nkunda nko kumva ijambo rivuga ngo mwana wanjye ndagukunda. Iryo rinde mu mutima nkavuga ni naho isi yakihindukiza, naho amajwi yaba menshi, naho umuraba wahorera umeze gute, kuva data nkunda ntacyo mbaye. Kuva muntu utaramenya Imana, muntu utarumva ijwi ry'Imana rikubwira ngo ndagukunda, ufite akaga kuko abisi nibaguteragana bakagukuba bakagushyira mu kazitiro, bakakwasamira udafite n'ijambo ndagukunda, udafite ijambo rikubwira ngo mwana wanjye ndi kumwe nawe, uzasanga isi yakose uburaho aho umutima usambagurike, ubure ikiguhumuriza. Ariko iyo data ari kumwe nawe mu mutima, uzibanga ufitanye nawe, naho ikuzimu hazikuka, naho imuhengeri hazikuka, naho inyamaswa zose zakwasama z'inkazi, naho isi yakwihindukiza ikareba ahandi hantu, data ari kumwe nawe ari mu mutima wawe akakubwira mwana wanjye humura, ndi kumwe nawe, wumva uhumurijwe kandi ukumva uguwe neza. Uyu mugore ngo ahura na Yesu, ngo arangije amenya neza ikibazo cy'uyu mugore. Nshimira Yesu ko amenya ikibazo cyacu abantu batakimubwiye, atabikuye mu rusaku rw'abantu. Nshimira Yesu ko amenya ikibazo cyacu tutagombye kwandika amaretre ngo tujye kudepoza, dukomange kwa sekreteri abanza atuwe audience, hanyuma Yesu ngo nitumugera tubwira ati mugende muzagaruke musigiretire ngo dusinyishe received, hanyuma tuzagaruke dufite ya letre. Oya, nshimira Yesu utanyura muri izo nzira ngo ashyireho abagomba kubanza kutwakira. Nshimira Yesu ureba mu mitima ahiherereye, akamenya ibyo umuntu akennye, akamenya ibyo umutima w'umuntu babaye, akamenya intimba z'umuntu, akamenya ikibazo afite, akamenya ukuboko kwe kunyonyotse, isaha yagera akakomora inguma, isaha yagera akakurambura atagishije inama. Ibazi yaba Yesu ajya gukiza umuntu akanyuza ku muntu akabaza kugisha inama. Hari abavuga bati oya, uyu turacyamukeneye nabe yicaye hano, dore iyo arimo protokora biba ari byiza. Uyu nguyu turacyamukeneye, buretse kumuhereza akazi nagenda ibi ntago tuzabona ababikora. Uyu umwihoreye abari ahangaha, aramutse agiye byaba bihindutse. Uyu nguyu umwihoreye, Yesu aramutse abaje abantu bavuga ibintu bitandukanye. Ariko uyu mugabo kuko ari intwari, kubera ko afite izindi mbaraga, kuko afite ubudahangarwa bwo gukora atagishije inama, nicyo yakoze kuri uyu mugore. Arangije ngo aramwitegereza, areba agahinda ko mu mutima, areba imvune, areba abamushungereye, amenya ko bose bamwihutisha, ahubwo wasanga bavuga ati tumwihutane tumushyire mu mva vuba atava ahazuka. Ariko Yesu arangije ngo arambura ukuboko akora ku kiriba. Amaze gukora ku kiriba, uwari upfuye arangije avamo, arangije aramutegeka, yakoze ku kiriba gusa biribwiriza, umwana arazuka. Ntabwo Yesu agombera inzira ndende, warategeka, ukuboko kwe kurimo imbaraga. Haracyari ubundi buryo uyu mugabo aracyafite inzira nyinshi ashobora gucisha. Wowe ubabaye, wowe ufite intambara, nta muntu ubura ikibazo uyu munsi uko byaba biri kose. Hari umuntu ubukennye, hari umuntu ufite uko ameze, ariko icyo nzi cyo ikibazo icyo ari cyo cyose kizunguza umuntu. Kandi Imana impamvu tuyivuga wa mugani wa mugabo wavuze ngo ntabwo tuvuga Imana kugira ngo twerekane ko turi abakristo kurusha abandi cyangwa dusenga kurusha abandi, ahubwo tuvuga Imana twabonye ikora ibitandukanye n'ibyo abantu bakora. Tuvuga Imana twabonye ikora ibyo abantu bananiwe. Hari ibintu ku buzima bwacu abantu bari barananiwe, hari ibintu twagiye tubona abantu batari kudushoborera, ariko data araza arabishobora. Niyo mpamvu ndi umugabo wo guhamya Imana nkubwira ngo Yesu yinjiye mu isinagogi abona umugabo unyunyutse akaboko, arangije kandi abona ko bene wabo badashaka ko gukira. Arangije we ntiyagendeye ku marangamutima yawe, yaramubwiye ati haguruka uhagarare hari hagati y'abantu, noneho nanabikore babireba.
arangije aramugatirambura ukuboko kwawe, kuko Yesu yaravuze akaboko arakarambura kandi karakira, kunyunyuka birashira, arongera ukuboko kwe kw'iburyo kurakora, arongera agarukana imbaraga ze asubira mu murimo. Niko yabigenje kuri iki kiriba, azura umwana w'uyu mudamu, amukiza umubabaro, amukiza amajuni, amukiza amarira, amukuraho igisebo mu bari bamugose. Abari bikoreye ikiriba bataha n'umwana, umubyeyi atashima Imana, ataha nimba zishize, ataha atakiri inshike, atahana umwana wari muzima. Niki wako, niki wowe kiguteye umutima guhagarara, niki ubona gituma uyu munsi ubona ibintu bidakunda? Turacyafite Imana ikora, turacyafite Imana ihagurutsa. Kiriya kirema cyarahagurutse, abaje kugicyura bashobora kuba barasanze cyagiye, ngo bakibona mu murwa kigenda bati uzi wa wundi wari wicaye ku irembo, bati ni wundi, ati si ya mpumyi Yesu yakije. Niko byayigendekeye. Nta na rimwe uzigera ubona utera imbere cyangwa se ibintu bihinduka ngo bose babyishimire, ntago bikunda. Hari abatangira kukugeza akakwaza atari kuriya muntu agikuzimu, niba warabagaho nta n'igiceri cy'ijana ufite, batangira kugira amafaranga, batangira kugira bati uriya asigaye gikuzima, uriya asigaye ari ikiraro, uriya asigaye yiba, uriya asigaye bigenze ate, nta kigira atya ntacyo, bagatangira kugushakira inzira ucishamo, kandi mu by'ukuri ntago bazi ko Imana yavuganye nawe. Muri imbye yararirimbye aravuga ngo mu migambi y'Imana harimo n'izina ryanjye, icyo yanditse yaracyanditse. Mu bintu Imana yanditse ku buzima bwawe nta na kimwe umwana w'umuntu ashobora gusiba, nta na kimwe. Naho bavuga, naho bafata inzandiko bakandika, naho bakwishishimura ubwabo, naho bakwikeba n'inzembe, nta kintu byahindura ku mugambi Imana yashyize ku buzima bwawe. Banza umenye, wizere Imana, ibe muri wowe, witure. Muri imbye yararirimbye aravuga ngo nimuba muri nge amagambo yanjye akaba muri mwebwe, musabe icyo mushaka muzagihabwa. Banza wemerere Data twese ature muri wowe, abe muri wowe, umwizere. Icyo ni kimwe, umwizere, imbaraga ze zikorere muri wowe. Hari ibyo yakoze ku buzima bwawe. Kera hatambutse, hari amajoro yakesheje urabibona, hari amanywa yahaye izuba aratama, mu gihe abandi bari bafite umucyo, we wabonaga ari umwijima musa. Ariko Data arahagera areyura, ubona umucyo urabonetse. Hari ibintu byinshi yagiye akora mu buzima bwawe, urabibona, ubibona n'amaso yawe. Uyu mwanya nakubaza ngo ni iki gitumye wiheba, ni iki gitumye ukuka umutima, ni iki gitumye umutima uguhagararamo? Uyu munsi ushobora kuba urimo kwibaza ngo mbese ejo hanjye ni gute, ese ejo urubyaro rwanjye, ese ejo nzabyara, ejo nzubaka, ejo nzabigenzane, ejo nzishyura iki, isi zambona. Nakubwiye ngo ukuboko kw'iburyo kujya kunyunyuka, kukanyunyuka, abantu bakabibona, kukanyunyuka, ukananirwa gukora, kukanyunyuka, ugasonza, kukanyunyuka, ukambara ubusa. Ukuboko kw'iburyo kujya kunyunyuka, abana ntibige, kujya kunyunyuka ugashomera, kujya kunyunyuka ukabura icyo gukora muri sosiyete, ukaba igiciro ry'imigani. Ariko Yesu yakurambuye gatoya, ibintu bigahinduka. Abo mwari kumwe baribaza bati uyu ni wa wundi, uyu ni wa wundi. Ariko abari abawe bazi ishimwe ufite mu mutima, bagufasha gushima. Ariko kandi hari abandi bahagurukira kuvuga bati woya ntago bishoboka bitese, runaka se byakunda binyuze mu zihe nzira, bagatangira kubingenza, bagatangira kugenzura, acaha, anyuraha, avuga atya, ajyaha, aya masaba araha. Ibyo ngibyo ntago bizabura. Ariko nakubwira ngo komeza intambwe, wicika intege. Muri imbye umukatolike n'abandi ngo niba uhoraho ari amahoro yawe, niba uhoraho ari ibyishimo byawe, komeza inzira watangiye, wicika intege, Nyagasani muri kumwe. Niki gituma rero uhagarika umutima? Wihagarika umutima wawe we kuguhagararamo. Dawidi yigeze yandika aravuga ngo Uwiteka nguye nibutse iminsi yanjye ya kera, unibutse iminsi yanjye ya kera, nkibuka imirimo y'intoki zawe, ngo nkateke. Mbese yari arimo kuvuga ukuntu yibukaga kera akiri muto, kera ari mu ntama, kera adafite kivugira, kera ari umushumba, inzara zarashokongoye, kera umusatsi waramwereyeho, kera aba mu gasozi. Urumva yibutse kera he, amajoro arararwana n'ibikoko, anikebutse asanga uyu mwanya ni umwami ukomeye uganje uvuga rikaba. Yikebutse asanga afite abagore, afite abana, afite ubutunzi. Yikebutse asanga nta kintu cyose abuze. Aravuga ngo Uwiteka nkuramburiye amaboko. Natwe twibutse iminsi yacu ya kera, tukibuka imirimo y'intoki z'Imana ku buzima bwacu, tuyiramburira amaboko. Hari aho twavuye Imana yadukuye bituma tuyishima, hari naho duhagaze bituma tuyishima, hari n'ahandi twifuza kugera kandi dufite ibyiringiro by'uko tuzagerayo tudakutse umutima. Dufite Imana twiringiye kandi igituma tuyinambaho nuko twabonye
gukora ibyo abantu badashoboye gukora. Rero reka nkubwire ngo wicibwe intege n'ibyo ubona biguzengurutse, wicibwe intege n'ibiguhorera inyuma, wicibwe intege n'amazi menshi aguhinda inyuma, amajwi y'amazi menshi n'umuraba ukomeye w'inyanja. Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga. Komera kandi ukomere kandi ukomeze urugendo rwawe. Uwiteka Imana muri kumwe, ntabwo azakureka, ntazagusiga. Umunsi yaje ukuboko kwawe kw'iburyo kwanyunyutse azakurambura kurambuke. Ntitaye ngo ni ikihe kibazo, ntitaye ngo ni izihe ntambara, ntitaye ngo ni ibiki. Reka dusenge Imana ifite ububasha bwose. Naho abakuvuga, abagutega iminsi, abavuga ko birangiye, humura inyuranya amaboko. Reka dusenge icyo nzi cyo izakora ibikomeye. Dufite ibihamya byinshi bigaragaza ko Imana yacu ikora. Niba utarabibona ujye urebera kuri mugenzi wawe. Niba utarabona icyo yakoze ujye utekereza ko waryamye bugacya abandi bapfuye. Niba utarabibona ujye utekereza ko wagenze muri bisi abandi bagakora impanuka wowe ugataha uri muzima. Niba utarabibona ujye ureba ko abandi babyara bagapfusha wowe ukaba ufite uwukikiye, ufite n'uwigenza, ufite n'uwiga. Niba utarabibona ujye ureba ko wubatse abandi byarabananiye. Niba utarabibona ujye ureba ko washatse abandi barababuze. Niba utarabibona ujye ubona uri mu nzu abandi barara hanze. Niba utarabibona ujye ubona wabonye ubwishyu abandi babubuze. Ni byinshi wareberaho gukora kw'Imana. Rero abavuga bareke bavuge, abahaguruka reka bahaguruke, ariko umugambi w'Imana ni mugari kuri wowe kandi ntabwo izigera isubiza inyuma icyo yagambiriye gukora ku buzima bwawe. Muhirwe, mugubwe neza, mwaguke, mugwire kandi mugwize, mukomere kandi mukomeze inzira mwatangiye. Mwizere Imana, mugana inzira yayo izabageza mu bwami bw'ijuru kandi tukiri mu isi yadusezeranije kudukubira. Naho itangira ry'umuntu ryaba ritoya, mu maherezo ashobora kunguka cyane rwose. Ndabakunda, ndabashimiye uburyo mudahwema kudukurikira, ndabashimira uburyo muduha ibitekerezo byanyu kuri Me and Me TV show. Ni Mama Queen. Reka dusenge Imana, mwibuke gukora subscribe abatarayikora, mwibuke gukora share aho mubona ari ngombwa. Ntago njya mbigatira abantu, ikintu nikigufasha ujye ugisangiza mugenzi wawe, kandi aho mubona ari ngombwa mujye muduhamagara, muduha inyunganizi, ibitekerezo byanyu, nkunga zanyu mu buryo bumwe cyangwa ubundi turazikenera. Umwami Imana nabaha umugisha. Ndabakunda kuko namwe murankunda ndabizi, kandi n'abanyanga ntacyo dupfa. Ibyo bijye biba mu mitima yanyu, mujye murwana nabyo. Icyo nzi cyo dufite data wa twese mwiza ubasha kudukunda kuruta uko abantu badukunda. Reka dusenge. Mana yacu nziza, Imana ifite ubutware n'ubushobozi, Imana yivugiye ko izabana natwe kandi ukabikora tukabibona ukaba uri kumwe natwe. Imana yasibye inzobo nyinshi ku buzima bwacu. Imana yaturemye ikaturema mu ishusho yayo. Imana yadutekerejeho ibisiza n'imisozi bitaratangira kuremwa, ukadutegurira aho tuzavukira mu babyeyi bacu, ukabahuza tutari tubizi, bakatubyara. Uyu munsi ntabwo bazi ngo turi hehe, ariko wowe wari ubizi ko tuzaba turi aha hantu. Ukadukuza, ukadukura ku mwaka umwe ukatugeza ku myaka dufite uyu munsi. Ukama kubyara, ukama kuba umugore, ukama kubyara ngaheka, ukaba umpagaritse ndi muzima. Mwami, byahigaga ubugingo n'umubiri byari byinshi, ariko warandengeye mbibonesha amaso yanjye. Mfite ishimwe mu mutima. Ntitaye ku benshi intege, hari icyo wavuganye nanjye. Ntitaye ku benshi intege, hari icyo wavuganye n'umutima wanjye. Hari amagambo yawe meza mbitse. Ijambo ryawe ry'uko unkunda ndarizi. Niko nsengeye abantu bankurikiye, niko nsengeye abantu bafite ibibazo bitandukanye uyu munsi, bumva babuze amahwemo, bumva babuze uko bigira. Uri Imana ihinduranye ibihe. Uri Imana ihinduranye ibihe, hari hasi ukahashyira hejuru, hari hejuru ukahashyira hasi. Uri Imana irambura amaboko ntihagire uyahina. Uri Imana yitanga amahoro ntihagire utera amahane. Reka urebe buri muntu uwo ari we wese Mwami, ugutakira ku manywa na nijoro. Abakwiye kubona ibyiza ubibahe, abagutakira ku manywa na nijoro intore zawe ntuzirengagize, kubera yuko uri Imana ipfumbatuza ikiganza cyayo ugaza kwifuza kwa buri muntu. Sabe umugisha abadukurikira, sabe umugisha abantu bajya badahwema kutuba hafi. Baha umugisha Mwami Imana, ubagure mu buryo ubwo ari bwo bwose. Kandi abadusabira umugisha waravuze ngo nawe uzawubaha, kandi abatwifuriza inabi nabo Mwami ujye ubasanga ubagirire neza. Ndakwinginze kugira ngo buri muntu mu rwe ruhande ahirwe uvuye mu biganza by'ukuboko kwawe. Urakoze rero ngo dushyigikire, ugumye ukora umurimo mugari mu mitima yacu. Duhe umureri guturukaho, kuko abantu babuze ihumura, imitima yabo irahagaze, imitima y'abantu irahagaze, ntibakirya ntibakiryama. Hari abifuza kubona abandi bangara, hari abifuza kubona abandi bikoreye amaboko, ariko kandi hari n'abagaritswe imitima n'ibibakuye umutima bituma badatuza. Abo bose mu rwabo ruhande ubasange, ubahe ihumure rituruka ahera hawe. Mugisha w'Imana urushaho kuganza kandi wagure buri muntu. Ujye urema amashimwe, ubone benshi baguhimbaza, kubera ko ino si iradutwaza igitugu bigatuma tuva kuri wowe. Urakaramuraga, urakungoma. Rero ndakubashye, ngaho ganza kandi utegeke ineza yugire mu mitima yacu. Gutyo niko dusenze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.